Nzajya nguhamagara buri munsi, sinabikwemereye, nzajya nguhamagara. Impamvu ni uko utari wampamagaye, tugiye kuza nyine. Yeah, nizere ko utaha wa mwana nawe agomba kuzaba ahari. Oh, Sonia. Sonia. Sonia yaba ari we Sonia ndi gushaka se? Uriya muhungu nawe yambwiye ko yitwa Junior. None se Sonia bavuga ni wa wundi isanzwe nzi? Oya, kandi uyu nawe yambwiye ngo yitwa Alex. Sonia yarapfuye, arabeshya. Alex ushaka Sonia n'uyu, Junior Sonia ashaka n'uyu. Okay. Ibibazo byinshi, Alex. Oya, nta bibazo byinshi byo kubaza. Wasanga kari akana k'imyaka 10 n'ingahe ugatereta. Avuga Sonia se? Hafi pe, hafi rwose. Rwose. Reka nkuramo iyi karuvati. Uyikuyemo hakiri kare se ahubwo? Ndi kumva yambangamiye kandi bwanije, kandi buriya ntabwo ari byiza. Cyangwa nuko tuvuze Sonia? Oya, Sonia we ntabwo Ibintu nakoze nta kintu wabivugaho ra. Urayikunda? Nawe nzayikugurire se? Nanjye nayigurira ahenze. Oya. Iyi nta kibazo cy'amafaranga rwose, nayikubwiye. Yengeje se 500? Magana angahe se? Ugomba ibya 500 tukagenda. Ahubwo se shera, ubu turacyari kwiganirira. None se ubu Sonia abamupanira? Se ko wamutinzeho cyane? Ko nta kibazo se, turi kuganira se. Ah, Sonia ni umwana uri mu biruhuko iwanjye nyine, ari aho ngaho gutyo nyine tu ugira ikibazo. Ya, ni umwana mutoya nk'uko nabikubwiye, ni umwana w'imyaka 10 n'ingahe, ari mu rugo mu biruhuko tu, nta kindi. Ni umwana mutoya pe, niyo mpamvu nakubazaga mutereta umwana w'imyaka 10 n'ingahe. Oya, ntabwo iryo kosa. Kandi uriyubashye kamere. Ntabwo iryo kosa narikora. None se mumaze igihe kinini muziranye cyangwa mumenyanye vuba? Wareka ahubwo tukanywa, tukazabifatira ikindi Ese turi gihe. kuganira. Ndakeka ariko atari ngombwa kano kanya, sinzi niba ahubwo ayo makuru waba uyakeneye cyane ukambwira. Ya, nyine wambwira niba mumaranye igihe kinini cyangwa se nta gihe kinini mumaranye. Ni umwana wo muri famille buriya, aba yaje mu biruhuko nk'ibisanzwe. Ok, ça va. Ahubwo se komande ko ndeba, reka mbanze nkore follow up ndebe ko yatugeraho. Dukurikiranire rega. Reka mbikurikirane, ndabona rwose, ndabona bari gukurura cyane. Nawe wibutse kumesa ya mashuka? Wibutse kumesa ya mashuka yanjye? Ariko ubundi uzongera kundarira mu cyumba? Nabibonye ko usigaye undarira ku buriri. Uzongera kuburaraho uzambona. Genda arengana pe. Waburayeho nabibonye. None siko nasize nshashe? Njyewe nasabye akazi ko kurara hanze nihirarira izamu. None buriya buriri byagenze bite ko nasize Niyo nshashe? wabaza Nasanga injangwe, hameze- hari injangwe wanciyeho saa 9, yakubwira ko nta bwenge njyewe nari ndi ahangaha. Urumva nicayemo hariya nyine, nakoze utuntu tw'utwitozo mpita niyicara hariya jyewe. Urumva injangwe uyibajije yakubwira ko jyewe rwose nta kibazo mfite pe. None Akarengane kuki pe. uburiri bumeze kuriya? Ariko si ubwo, uzi ko nibutse nijoro nigeze kumva ikintu cy'ikibeba nyine byirukanka, nimba wenda cyari cyashatse umugore wenda simbizi, ariko jyewe ndarengana pe. Okay, noneho ndumva nanahugutsemo gake. Ngaho mbwira ukuntu njyewe nizanira umuntu mu rugo rwanjye, warangiza wowe ukamwirukana. Se mabuja, irangegera niwe wari wayohereje. Ubu buriya urabona uriya ari ingegera? Ingegera imwe mbi, umuntu usa kuriya. Se mabuja, wohereza umuntu utanambwiye koko? Ntakubwiye se uriya ko ari umuntu? Wabonye atazanywe n'umumotari wari wanjyanye se? Oya, none se kubwirwa n'iki ko atari ikijura? Kandi ariko nta bwenge uzi ko uzagira ngo nta bwenge ngira koko. Ubu se umuntu yaza ngo aza abaza ngo aha ni kwa nta bwenge? None se nimba yaraje abaza ngo Nta aha ni kwa bwenge se wowe ugira urugo? None Wowe se ko ugira urugo? None se ko ariko yaje ambaza ngo mbese ngaha ngaha ngo niho ngo bambwiye ngo ni kwa nta bwenge, mpita mubwira nti njyewe mbare kabiri wambaye mu maso. Okay. Sha, nawe yahise acishamo. Umva nkubwire rero, Saburi ntuzongere kurenge. gufata imyanzuro mu rugo rwanjye. Ubu ngiye kuguha igihano cyo kugenda umuzane. Genda umuzane. Ese ubwo namukurayo, mabuja? Rero umva nkubwire, nkubwize ukuri, uru ni urugo rwanjye. Imyanzuro nafashe ntabwo ugomba kuyivuguruza. Nzongera kubona umuntu aje ukamwirukana cyangwa ugakora ibinyuranyije n'ibyo nakubwiye, nzakwirukana. Mwese waje tukajyana se, tukajya kureba ko tumubona, basi tukamuzana. Mva imbere, genda, ndaje ndamwihamagarira. Mva imbere kandi ugende. Aha. Alo Juma, umva, ni ukuri ngeze mu rugo, nanjye ukuntu nari meze urabizi, nsanga koko cyarakwirukanye, nanjye cya gikozi cyanjye kirabimbwiye. Gusa ntabwo nari mbizi pe, ntabwo nabimenye. Nawe uzi ukuntu nari meze muri iyi minsi. Gusa mbabarira wihangane ugaruke, ihangane ugaruke pe, nta kibazo nabimubwiye. Noneho nuhagera arakwakira neza. Sawa. Si uyu mukaritasi ngo ni Lucky, twahanye isaha ya saa 8 ko tuba twahuye, none ndebera ntabwo arahagera we. Iki kijama ntabwo ari sérieux kabisa. Ako se mwana, nkawe uba wiruka ujyayo? Ako sha namba nawe rwose ububandi bwawe ndabukemanga. Umukaritasi. Ntizo umuntu araza ukiruka. Sumani nk'iyo mvunikira aha ngaha Ntizo unkanze. nyine wari wirukankijwe n'iki? Gahunda twari dufitanye niyo kugira Ako ngaha. njyewe nahageze mbere yawe. Ndetse kuba wahageze mbere bivuze ko nahageze nkakubona. Ese ubwo ni ikibazo cyanjye? Njyewe nahageze ndanaruhuka. Usigaye ufite ubuseriye butari Ahubwo wowe urumva mwacyakoze sha, usigaye uri ku cyangwe ndagase. Cyangwa cyo ndi nacyo. Nese usigaye Wabibonye ariko? Wabibonye? Sigaye ndi ku cyangwa. Mwana, usigaye ujya kwibuka nsiga mwana. Kenshi wabibonye. Zibona man, iyo zino stempa man. Cyangwa mbamagaze man reba. Hariho n'utumashini. Ewa mba meze fresh. Nabikubwira ibyo kwigira amadage ziboro ahantu mbona yaswi urahazi. Ese ko usigaye ujya kwiba nyine ntunjyane? Ejo bundi naciye ahantu umuginga yazanitse, nanjye mpita nzitera. Ndafata iyi keci kakabutura n'agashati. Mbere ubundi niwe wabaga ufite utuntu turenze, ariko ubu ngubu reba ukuntu nsigaye magana. Mfite n'ibindi nasize mu rugo. Ko nyine nanjye mba nigeze uruntu rw'ururezi sha, uzi ukuntu mbura nturuka mu miryango irenze. Ego se? Irenze mani ya danger. Mu rugo buriya ndi umwana wo mu muryango w'abakire. Yego Umva, tuba dufite amamodoka n'ibiki byose. Ni ukuri kw'Imana. Ntabwo biyemera wa kintu. Ntabwo njya ari ukwiyemera, buriya njyewe mbana na sister wanjye gusa. Habamo n'amaboro. Habamo n'amaboro mu rugo. None se ntabwo bya bindi nazanye cyageze. Burya niwe wari ubikuye. None. Wallahi sister man. Dusubireyo ryari se ahubwo? Abashanyarazi ubwo umukobwa uriyo. Nageze mu rugo nsanga sister yazanye icyana. Noneho hari ukuntu nagishitingaga. Ako nyine nateraga akajisho nyine. Ni cyiza byatanje. Ese wakizanye aha ngaha nkakwereka. Nakabaye nkizana ariko ikibazo mane, reba wa mukobwa twigeze kunigira nijoro ahantu ku nzu ari kwandika agapapuro, ntabwo ubyibuka, ari nijoro mane, niwe mane. Cya gikobwa cy'inzobe ndakibutse, nicyo se? Udusatsi tumanutse we, nicyo Reka mane, nicyo kibazo. Cyane bisa. Wowe gishobora kukubona kikaba kiri kunyuzamo kikakumenya. Ntago yamenya. Kandi naje kumenya amakuru kuri uriya mwana ari we Junior ashaka. Junior cya Caritas twabanaga ahubwo cya hano. Junior wakigurisha amakuru. Junior rero nta makuru ye mfite ahagije, ariko ubwo mperuka kumubona yari ameze neza, ari mu ikebo ya danger. Junior yararyoshye, yarahindutse, ntago akiri wa wundi. Ushatse kuvuga ko Junior nzi uzi cyangwa yari asigaye agendera mu modoka? Uzi akantu k'agakositimu yari yifunze? Junior yararyoshye. Junior mu ikebo? Junior si wa Mukaritasi twabanaga mu irigara hariya? Uriya ameze neza, yararyoshye. Mane, ariko ibintu by'amamodoka ntabwo aba ari ibintu birenze mwana. Imodoka, nshaka imodoka sha, sister aba zifite pe. Sister aba afite imodoka nyinshi, najya ngenda nkatora iyo nshaka buri munsi, nkagenda nahindura. Bro, waretse kwiyemera ibyo bintu by'amamodoka uzana? Ahubwo mva nkubwire, aho ngeza mushaka ukuntu wangeza mu rugo iwanyu nirebera icyo cyane, naho ibyo by'amamodoka byo nzabibona nageze iwanyu. Reka ibintu byo kunyemera. Oya, uriya mukobwa, ahubwo uriya mukobwa tugomba gushaka ukuntu Junior tumukuramo amafaranga kugira tumugeze kuri uriya. Yego, ibyo simbyanze, ariko ngeze home nirebere, maze ibindi tuzabyigaho nyuma. Shaka umutereta se? Yes, man, cyangwa mpagaze kiriya cyane wambwiye. Aya, reka tubanze dushaka ukuntu tumuryamo amafaranga, ibintu byo gutereta Junior? Ibintu byo gutereta bizaza nyuma mwana. Ntariba, ariko nyine wumva. Wenda rega dushobora no kumuryamo amafaranga nyuma tukazamukubita agapapa. Tukamuryaho amafaranga y'icyana tukakirya. Nacyo tugahita tunagitwara cyangwa tukanagishimura, twe nta kintu tutakora. Nabwe ibyo bintu ujya ubishobora se? Ndabimenya cyane. Ewe, noneho mbonye ikintu ukora pe. Mwereke utuntu. Ngo sahara igipangu cy'ubururu ndakibuka ni iki ngiki, kanongere ngerageze. Umuhungu waha se nabonye? Ngaho genda ukingure, ndumva hano hari umuntu uri gukomanga. Ubwo ni hano ra? Genda, ariko usanga ari wa muhungu, umbabare utongera gukora ubugoryi nk'ubwa cyagiye. Wenda ndahita mwakira neza. Nahita mwirukana. Bite? Sisha, uranze uragarutse nta soni koko? Se boss, ko nagusize iminsi ishize, n'uyu munsi ni kuki? Uzi kuri rwiziringa. None se harya witwa nde? Njye banyita nta bwenge. Sha, nta bwenge koko. Ariko barambeshya. None se amakuru yawe? Nari ngarutse nyine. Bambeshyira ko nta bwenge kandi mbufite. Reka nze ntambuke. Ariko se bite bya? Ese bite byawe ahubwo noneho kongera kumpagarika kandi bashaka gukora nk'ubushize se? Siko nta bwenge ugira. Ntabwo wibaza impamvu njyewe nagiye ubushize nkaba nongeye ngarutse? Kutumva ibintu Uko byumvikana. ubizi koko, vugisha mabuja wawe. Nabamubatse iki se? Kandi nyamaze Muri we wa akaba mugabo yabimbwiye. ushobora kuzahomba. Akaba yabimbwiye. Nabwe k'umushyitsi nakubwiye kuzana se, mbona wamuhejeje? Twaba tukiganira. Mwaganiraga ibiki? Twaba tukiganira. Wari kuganira nawe? Yewe, uyu mukozi wawe yambereye nk'ubushize n'ubundi, ntise nkubeshye. Ntabwo ubu koko Oya, nzakugira. arakubeshya. Ikintu mwagiye Sinari ndimo nkubwira ngo wambaye Nzakugire udukweto gute? twiza n'agashati keza, nkubwira mwagiye ukuntu nyine uri umujama, nyine tuzibanira Aya, aho ngaho uvuze akantu keza, aho njyewe ndi umusirimu byahamye. Nkakubwira nti- Ariko iyo mico yawe uzayikosore mani. Iyi nibyo namubwira. Uzi urugo kugendwa nta soni Mureke rero mani. Noneho uri atambuke. n'umukozi Oya, wo mu nibyo rugo. namubwiraga, ni karibu tambuka, ni karibu Ni watambuka. karibu uratiyizira. Mabuja, natareka mbasuhuze. Muraho neza. Aho. Yego, ngaho ngwino ukuremo inkweto hariya hari utukamambiri twambare. Oh, murakoze, murakoze rwose. Ariko mabuja, buri ubuntu utansuzuguza koko? Musuzuguza iki? Yirukana umuntu nurangiza umugaru. Wowe ushinzwe iki muri uru rugo? Ubu ntazagira ngo nta bwenge ngira kandi mbufite koko Nyine bwuzuye. ikibazo mbwira, ushinzwe iki muri uru rugo ku buryo njyewe nza n'umuntu wowe ukamwirukana? Ese koko umuntu naramwirukanye, wowe uramuzana, ese koko? Nyine none ko uru rugo ari urwanjye n'umugabo wanjye Adamu, wowe hari icyo urumazemo uretse kurinda ahangaha? Uransuzuguza rwose, buriya ntazagira ngo nta bwenge ngira kandi mbufite koko. Aha, ahubwo ngize Imana ndaje ndakwirukana, ahubwo warusigaremo noneho. Oya oya oya, uriya se yakumarira iki? Uriya ko nabonye ari nta bwenge. Yamarira iki? Nta kintu yakumarira. Ko yatabaye umugabo wanjye se wowe wari kumutabara? Ahubwo se mabuja. Iki? Ukunda umuhondo. Ukunda umuhondo pe. Ukunda umuhondo cyane. Ariko koko ntuzi ko nta bwenge ugira. Uyu ni umuhondo cyangwa ni umutuku? Harimo nyine, ariko harimo akantu k'umuhondo. Kari hehe? Karimo njye nakabonye. Wambaye neza pe. Urakoze. Ariko nyine ikibazo ni kimwe mabuja. Ni ikihe? Ni ikihe? Nyine urabona nk'ako gakabutura ugakuyemo byari byo byiza.